サボリシャ。Rich Mosey Oliver Aviv Record Uwa muti wa mateko zabu hemushe Mana pasha urindi na mgezaje Uwa muti wa mateko zabu hemushe Pasha urindi na mgezaje Whoa.
Yesu nashimwe mugerageze mu nyikirizo ariko haleluya kuba waza mu rusengero mu iteraniro ariko ntushyigikire gahunda zirimo ziraberamo cyaba ari ikibazo tugiye kuganira ijambo ry'Imana umwanya utari munini cyane nk'uko igihe cyagenwe nitwa Hakizimana Jean Claude nari nivuze kare ariko hari n'abagiye baza nyuma ndi umukristo muri ADPS ni mwene so nicyo gikuru duhuriyeho paruwasi ni Rwamara umudugudu ni CGM buriya si bihagije ndumva bihagije cyakora ndi umugabo mfite umudamu n'abana babiri imirimo yo mu itorero ndi umudiyakoni ndi n'umuririmbyi iyo ni imirimo iciriritse ko igikomeye ni ukuba umukristo rero nejejwe n'imana ko ngeze hano nimugoroba byari biri muri gahunda y'imana ntabwo ari ibintu maranye igihe kinini munyitegereze mwese ndabizi ibibazo ni byinshi hari abarimo baribaza umuntu w'umugabo wambaye ikintu mu ijosi mukirebe kugira ngo nze kukivuga amatsiko ashire nakomeje kubona kari abantu bamwitegereza ariko ntabwo ari umukufi nta nubwo ari icy'umurimbo nambaye murabizi ko mu itorero ryacu tutabyemeje ahubwo ni ikibazo cy'uburwayi mfite kirimo kiragenda gikira ibi rero ni ibyuma nambaye mpumekeramo ni ibyuma nambaye mpumekeramo ndumva mbivuze birasobanutse ntihagire umuntu ngirira impuhwe bitaza gutuma atumva ibyo ngiye kuvuga ahubwo mugerageze mwite cyane ku magambo ngiye kuvuga mbakiriye mu mwanya w'ijambo ry'imana uri kuri mixeri agerageze azamureho low gatoya kugira ngo amayefe ntazemo cyane pasiteri agize neza atuganirije amagambo akomeye mu kanya yari arimo agiye guha umuseke ngo wari nikorasi ijuru ririho n'imana iriho ariyo nyir'ijuru ngo kandi yacyari ku ngoma ariko iyo tubiririmba biba byoroshye n'iyo tubibyina biba byoroshye ariko ikibazo nasigaye nibaza ni kimwe ko ririho witeguye kurijyamo ko ririho uri umugenzi urimo urariganamo ubundi se kugira ngo umuntu arijyemo bisaba iki ni ibiki bisabwa kuzuzwa kugira ngo umuntu azariturimo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nk'uko bwanditswe na Yohana ni igice kimwe umurongo wa 12 igice cya mbere 12 harabanga icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'imana habayeho transformation bavuye mu rupfu bava mu rupfu rwo mu bugingo nibwo mvuga imbere bahabwa ubugingo ndetse bahabwa kuba abana b'imana niba ijuru ririho n'imana ikaba iriho byumvikana ko rizaturwamo n'abana bayo naho ngaho tugiye kuganira ndashimira abayobozi bakorera umuseke ndetse n'abayobozi b'itorero rya hano babonye yuko byashoboka ko twaza kuganira ijambo ry'imana mu nyemerere dufate biriya dusome intego nyamukuru y'igiterane yanditse mu byakozwe n'intumwa ibice bitatu umurongo wa 19 ariko ubumbure bibiliya wibaza ngo niba ijuru ririho n'imana ikaba iriho ndi umukandida urimo urajya mu ijuru cyangwa ndabiririmba ariko ntagenda ni ibyo tugiye kuganiraho umwanya mutoya ubundi imana ikadufasha gatatu 19 ibyakozwe n'intumwa haravuga ngo nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko iza ituruka ku mwami imana reka twongere dusubiremo nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko iza ituruka ku mwami imana munyikirize ngo amen aya magambo yavuzwe na Petero nyuma y'icyo kimaze kuba ntabwo ndi buyatindeho cyane ariko ndaza kuyagarukaho nyuma avugwa na Petero nyuma y'icyo kimaze kuba ngo bageze ku irembo bahasanga umuntu wari ufite ubumuga nubwo Eliya ivuga yuko ari ikirema reka dukoreshe iyo mvugo ngo baramukize haza kubaho urubanza rw'ibibazo byinshi bababaza
arangije baza kugera kuri aya magambo ni Petero yavugaga ukomeje hepfo aza no kwibutsa n'ibyo Mose yagiye ababwira yuko azabagurukiza umuhanuzi umeze nkawe ndaza kuza kubigarukaho ariko nzajya nideplasa kandi muraza kunyumva Imana yaduhana umugisha ni iminota mikeya ngiye gukoresha kugira ngo tutaza kuza gusigana hano mu rusengero bitewe n'uko amasaha bwije ariko twibaze ngo turi abakandida bajya mu ijuru Bibiliya yavuze ngo twihane nyuma yo kwihana duhindukire kugira ngo tubone uburyo duhemburwa hahemburwa umuntu wamaze kwihana kandi wahindukiye nari mbivuzeho mu kanya rero ngo bino n'ibyuma nambaye nagira umuntu biza gutera amatsiko ni ibyuma bimanuka hano mu gatuza bikagera ku mwinjiro w'ibihaha aho bita kuri trash mwebwe uko muri aho mwese mu mihogo yanyu mufite inzira ebyiri habamo inzira y'ibiryo n'inzira yo guhumekeramo hari ujya undeba akibaza ngo ese ararya ndarya ndananywa muraza no kubona soma ku mazi bitewe n'ikibazo rero mfite kuko si ibisanzwe nagize ikibazo cy'uburwayi uburwayi buturutse ku Mana reka wenda mbivugeho gatoya kugira ngo naza kubasiga muri confusion impamvu mvuga ngo bari buturutse ku Mana nuko narwaye umwaka ushize 2017 ariko yari yaratangiye kubimbwira muri 2014 ikoresha imvugo iteye itya ivuga yuko igiye kunyigisha no kunyuza mu ishuri kugira ngo inyiheshezeho icyubahiro ihangana n'izajya nsomaho kuko iyo mvuze mita numagara nyine bitewe n'ikibazo mubona Imana ikazajya ibimbwira ikambwira ngo ngiye kukwigisha ngiye kukunyuza mu ishuri kugira ngo nkwiyeshereze icyubahiro mutaza kubireba mugatekereza yuko ari impamvu z'ibyaha oya nta nubwo ari ugukanguza ibimenyetso ahubwo byari biri mu mugambi w'Imana kandi nta handi Imana yakwiheshereza icyubahiro usibye ku bantu yaremye n'umugambi iba afiteho abo turi kumwe mu nyikirize haleluya ikazajya ibimbwira guhera muri 2014 icyo gihe nari umukozi nakoraga muri banki nakoraga muri banki irambwira ngo mu mashuri izanyigisha mu byo izakoresha kugira ngo inyigishe muri iryo shuri icya mbere izanyuza mu bukene ikindi izakingura irembo ry'uburwayi bw'amayobera kugira ngo izanyesheze icyubahiro reka amabwire bibiri ibindi mbe mbizigamye nta kibazo icyo gihe rero nakoraga muri banki kandi ibimbwira nakoraga muri serivisi ya kredi ndi umuyobozi w'ishami rya kredi ndi umuyobozi w'ishami ry'inguzanyo mu rwego opportunity bank kubivuga nta kibazo kuko ari Imana yabishatse ntabwo nari noroshye usibye ko Imana ijya ishaka kongera gucisha umuntu ku rwego rwo hasi kugira ngo izongere imuzamure ndashimira Imana ko ijya ibyemera itangira ibimbwira rero muri 2014 ngiye kwigisha nabona ndi mu ishuri ariko bigahurira n'uko nari ndangije kaminuza muri SFB nshaka kujya Jomo Kenyatta gukora masters kandi nari ngiye kwiyandikisha ndi hafi yabyo ubwo ndasimbutse 2014 ngeze muri 2016 iby'Imana yagiye imbwira rero guhera uwo mwaka wose byasohoye muri 2016 mu kwezi kwa kane abayobozi bafata icyemezo cyo kunyirukana mu kazi nta kosa wumva ibaruwa banyandikiye uko yavugaga guhera iyi tariki yari 26 z'ukwa kane ndayifite amasezerano yagufitanye n'urwego ashyizweho iherezo Imana yari yarambwiye muri 2016 umwaka utangira mu kwa mbere iransanga irambwira ngo igihe cyawe naryenye cyo kuba mu rwego gishyizweho iki iherezo ndagira umusabe niba urimo urageragezwa nk'uko Imana ibishaka ugerageze ukiranuke kugira ngo ikwiyeshereze icyubahiro ariko nyuma yaho hazaza ibyiza umwaka wa 2015 wari warangiye ubundi mu bigo byose mu bigo binini iyo umwaka urangiye bakora icyo bita evaluation ya performance abakozi bose bakagenda babaratinga bitewe n'ibyo bakoze njyewe na departement nayoboraga yari igizwe n'abakozi batandatu muri Kigali n'abandi babiri mu mabranche bose bagahurira mu cyo nayoboraga cyitwa SME
departement yanje bankoreye evaluation njewe ngijana na 24% mu yandi magambo nari narengeje target kuko byo muri credit biribara ni inguzanyo ni disbursement na recovery kwishyuza ukaba ufite portfolio at risk kuri level runaka byumvikana ko mu yandi magambo umwaka wa 2015 ushira niba mujya mu bigo byinshi bitandukanye hari ifoto muzabona zimanitse z'abakozi bandika ngo Ruzimbana Methode ni umukozi w'icyitegererezo w'indashyikirwa muri uyu mwaka mvuze ko karenza amazina yose nta kibazo nanjye nari umukozi w'indashyikirwa muri 2015 ariko Imana ijya ishaka kandi igakora uko ishaka byari bikwiye yuko nirukanwa kandi ndi umukozi w'indashyikirwa ese turi kumwe yewe muri muranyumva mu kwa kane baranyirukana nababwiye ko ndi umugabo ufite abana babiri sinzi niba nari nabivuze ufite abana babiri twari dutwite umwana wa kabiri mu kwa kane banyirukana mu kwa gatandatu turi bubyaje imana ni igitangaza kunyirukana mu kazi bingana n'uko ndahita nsubiza assurance medicale twivurizagaho nasubiza iby'ikigo cyose nari mfite tukarangizanya banyirukana tugiye kubyara nazapfa guhita mbona mituwere kugira ngo tuzabyarireho imana irigisha reka mbisimbuke ibyo byarabaye imana irabikora imana ishimwe n'ubu sindasubirayo kuko ndacyari mu ishuri ry'imana muri 2017 bwa burwayi bwaraje ariko ibingibi mubona ni ibirimo biragenda bigana ku musozo ubundi uburwayi mumaranye imyaka itatu byatangiye guhera muri 2015 indwara mfite ikibazo cy'imyanya y'ubuhumekero mafungana bakanjyana kuri oxygene bakankorera icyo bita nebulization ni ukunyambika masque bakanshyira kuri oxygene bakazibura imiyoboro umwaka ushize rero mu kwa munani bigera ku rwego rukomeye ho ndafungana ngera ku ntera yo gupfa ndabyibuka ndi umuririmbyi nanjye ndirimba muri korali na yoti twigeze kuza ahangaha muri iriya minsi nibwo nari nyirutse mvuye mu bitaro mu bitaro nabaye muri CHK ukwezi kuburaho iminsi icyenda muri ibyo byumweru bitatu nabaye muri CHK nabaye muri koma icyumweru cyose ibi byose babinkoreye ntabizi naje kumenya ko nambaye ibyuma ari uko mvuye muri koma ngiye kubaganiriza iri jambo ry'imana ariko mbabwire n'iby'urugendo rwo muri koma mwihangana ngenda mvuga gakeya sinkoresha imbaraga zihuta kubera ko iyo ngize gutya ibyuma birambabaza nagaruka gutya bikambabaza usibye yuko byose bihesha imana iki yewe bihesha imana iki iteraniro ritanshyigikira ubu ngubu ndariva imbere mugerageze kunshyigikira nyamuneka haleluya yesu ashimwe haleluya ndacyarwaye kandi iby'ubuhamya ndumva bisorejaho kuko iminota mfite si myinshi cyane ku buryo nabijyamo nararwaye rero iyo abantu bavuze ijuru mbitindaho cyane kuba umuririmbyi ntabwo ari garanti yo kujya mu ijuru no kuba umuvugabutumwa nkanjye ntabwo ari cyo cyemeza yuko umuntu azajya mu ijuru ndisegura ku bayobozi b'itorero kuba pasiteri n'umushumba si icyemezo kigaragaza yuko umuntu azajya mu ijuru bibiri iravuga ngo ubwami bw'imana buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamo iki imbaraga yabivuga ngo uhereye mu gihe cya Yohana umubatiza ariko reka duhere twe guhera icyo gihe ahubwo twivugire twebwe abari muri perezida n'ubu ngubu ubwami bw'imana buratwaranirwa kuba umuririmbyi w'igitangaza si icyemeza yuko umuntu azajya mu ijuru maze imyaka 13 mvuga ubutumwa gutya nabitangiye nyiri muri segonderi 2005 ariko nubwo naba maze imyaka 100 mbuvuga ntabwo ari garanti yo kuba nzajya mu ijuru ahubwo numva icyo yivuga iravuga ngo yewe uhagaze we niwirinde utagwa nawe usinziriye ukanguke kugira ngo umwami abone uko agira iki akumurikira muri uru rugendo nta muntu ujya uba umuhanga ngo amaximize ageze kuri level yo hejuru nta muntu reka mbabwire ntazagira umuntu ukubwira ngo ngewe shinzwe imirimo runaka maze imyaka 11 mu nama nyobozi y'iwacu kuba umudiyakoni imyaka myinshi si garanti yo kujya mu ijuru
ni ibintu biciriritse imirimo dukora hano akenshi dukunda kuyita imirimo y'Imana ariko ihinduka imirimo y'Imana ihesheje Imana icyubahiro ubundi tuyitangira tuyikora ari imirimo y'abantu ari n'imirimo y'abakiranutse kuyikorana kwera Imana ikayihabwamo icyubahiro nibwo ihinduka imirimo y'Imana nihane muhinduke kuko aya magambo arimo arabwira abantu b'inyamata kandi bamaze iminsi mu itorero banditse mu gitabo cy'itorero nuko bishoboka ko umuntu yakwakira Kristo hano simbona Yorodani hafi tukamubatiza akaba yanditse mu gitabo hano inyamata vile ariko akaba arimo nyamara atagana mu ijuru rero gutinda mu itorero sibivuze kujya mu ijuru ahubwo kujya mu ijuru birasaba ikintu kimwe ni uguhora twezwa munyikirize haleluya yemwe cyane haleluya nzajya nyiteramo kugira ngo nuze ko tukiri kumwe kuko ubundi amagambo ngiye kuvuga ntabwo ari buwe anejeje cyane nawe guhenja muri koma rero muri koma iri juru umuseke umaze kuturirimbira njyewe narihagaze imbere mundebe hano ijuru narihagaze imbere ijuru naribonesheje amaso atari aya ngayo Jehinomu, Jehinomu turirimba rimwe na rimwe tukavuga iteye ubwoba njyewe narayibonye nanayigezemo ariko ibi ngibi kubivuga nimugire ngo ni garanti yo kujya mu ijuru biracyansaba gukiranuka reka bariho mbera kuko mfite ibintu byinshi njya mvuga iyo ngize umugisha iyo ngeze ahantu bwa mbere ariko ntirabyibagirwa ku cyumweru nari i Gasave nigishije amateraniro atatu yose ku cyumweru i Gasave bampaye intashyo nakiri intashyo za bene se akenshi nkunda kujya ahantu ariko ntibagirwa gutanga intashyo ijuru tuvuga rero ijuru ririho paseri yawe ngo ririho rirahari rirahari ijuru rirahari imana nayo iriho sinigeze nyibona ariko nayo irahari kuba ijuru ririho twitwa abana b'imana nuko niyo imana nayo ihari munyumve rero simbutse ibintu byinshi kuko ninjya guhera umunsi nagiye muri koma ariko icyumweru nijoro no nyuma ya saa sita saa cyenda nyivamo ku kindi cyumweru ariko wa gatanu nyuma nagiye ari dimanche mu mbisobanuro neza njya muri dimanche mva muri kuwa gatanu urumva ni icyumweru cyose mu bintu wowe nabaye muri koma ndimo ndabona ndetse mbwirwa ni ubutumwa bugenewe itorero ntabwo nabuvuga mu minota nk'iyo mfite ngo byose birangire ndaca ku mayange ndetse mvugeho bikeya muranyihanganira imana yajyaga imbwira ngo munyumve ngiye kurwara kugira ngo ngere kuri uru rwego rwo banyambika ibyuma byari birigiye mu kwezi mu kwa kane 2017 njya mu iyerekwa ngiye kujya mu iyerekwa mbona imbere yanjye hari marayika turi kumwe n'abandi bantu batatu abagabo babiri nanjye ndi uwa gatatu na marayika ari uwa kane murebesha amaso ntabwo ari iby'inzozi nta n'ubwo ari ukumwumva twari turi mu nzira turimo turagerageza twigishwa n'imana tugeze ahantu ndimo ndihuta ijwi rivugira mu kirere riravuga ngo abo bantu babiri simbavuze umwe muri bo ndamuzi uravuga ngo inzira bageragezwagamo ishyizweho iherezo ijwi rikibivuga mbona sigaranye na marayika ijwi rirongera riravuga ngo Claude niko nitwa njyewe kuko ari inkone y'umwami kandi azakorera imana umurimo ukomeye n'icyo ndimo ndamuteguramo akwiriye kubabazwa no kugeragezwa biruhije ibi ngibi ndimo rero si byanuwe kuko iyo utinze imbere y'imana wumva ukuntu nyirivuga uzajya munyihanganira yesu nashimye murabyihanganira ntacyo biri butware rigimba numva bitameze neza ibingibi birimo birahesha imana icyubahiro ntihagire umuntu wongera kwimyoza kuko imana itarangiriye impuhwe uzingiriye ntabwo wahita unyuza nonaha kandi imana itarangiriye impuhwe ahubwo wumve ikintu ngiye kuvuga kuko nari nkwiriye kubabazwa no kugeragezwa kubw'icyubahiro cy'imana ndabizi mwese mumbona mpagaze aha ndimo ndavuga nambaye bino byuma babyita kanile mwese ndabizi mbabwiye ngo duhe imana icyubahiro mwakiha
mva mu bitaro nsubira iwacu ku mudugudu nyuma y'ibyumweru bitatu nari maze mu bitaro naraje impundu ziravuga kuko bari barakiriye yuko navuye mu mubiri ndetse napfuye inshuro ebyiri za nyazo mu gihe nari ndi mu bitaro ariko Imana ishimwe yuko igerageza umuntu wumva ukuntu Yeremiya yabyanditse yaranditse ngo naho yababaza umuntu ntago ari iteka ryose ahubwo igihe kizagera imugirira iki ibambe ngaho dukomere Imana amashyi menshi kuko Imana ikwiriye gushima nabuze ahantu mpera ariko reka mpere ku ijuru nagiye kwigisha mu gatenga ubutumwa ndimo ndabuvuga bumara amasaha abiri iyo nihuse cyane bifata isaha y'iminota 45 mu gatenga bakora icyo bita live recording wigisha babi recording wenda ushobora kutazagaruka inyamata muzajye kuri YouTube mushake ubutumwa Claude yavuze muzabubona nibyo ntari bivugira ngaho nahagaze imbere y'ijuru rero mu ndebe ngiye kwifashisha ingero kugira ngo mubyumve ijuru ni ryiza bavandimwe ndagira ngo mbashishikarize dukiranuke ubibabwira mu kanya numvishije umuseke uririmba ngo iby'amaso atabonye n'iby'imitima bitatekereje ariko biriya yongeraho n'ikintu kivuga ngo n'iby'amatwi atigeze yumva ibyo ngibyo n'iby'imana yateguriye abayikunda bose sinzi impamvu hari bateguye ino ntego barayimbwiye usanga birahura neza n'iki ngiki umunsi wa nyuma ndimo ndatandukana na Kristo agiye kumusezera kugira ngo ngaruke mu mubiri yambwiye ijambo rikomeye arambwira ngo ubwo mvuze ngo ntandukana na Kristo kuko ntatangiye rero ngo mumenye aho twabonaniye bwa mbere birahaza kugorana ariko murihangana kuko igihe bampaye ngomba kucyubahiriza yarambwiye ngo ni ubutumwa bugeneye itorero kugira ngo ari itorero bongere biyandikishe ndamubaza ngo biyandikishe he arambwira ngo ni ukwiyandikisha mu gitabo cy'ubugingo hari igihe umuntu aba muri korari akagira ngo yanditse mu gitabo cy'ubugingo akaba mu ivugabutumwa akagira ngo yanditse mu gitabo cy'ubugingo waba wanditswe no gute kandi uri umujura uri umujura uririmba uri umusambanyi uri umukristo unywa inzoga yewe uraniyorohereza ibintu waziririzaga kera ubu ngubu urabyoroshya kubitewe n'igihe tugezemo warangiza ukicara uvuga ngo uri umukristo ariko izina ntabwo ryanditse mu gitabo cy'ubugingo arambwira ngo uzanyibukirize ari itorero bongere bagire umwete wo kwiyandikisha nahagaze imbere y'ijuru rero iyo mu ijuru n'umwuka wari wuzuye arahamanya nanjye yuko ibyo mbabwira ari ukuri mwe muraririmba mutararibona ariko njye ndiririmbye nibura nabisogongeyeho kuko nabonye irembo ry'ijuru ryarakinguwe ndeba mu ijuru nabonye ubwiza bw'imana nabonye iby'amaso atarabona numvishije iby'amatwi yacu y'umubiri atabasha kumva jayimomu turirimba nayibonesheje amaso nayibaye n'iminsi igeze muri itatu niba ngibi ngiye kubabwira ndababwira ijuru na jayimomu ubundi soze Kristo yarambwiye ibintu bitatu arambwira ngo uzanyibukirize abitorero Kristo Imana imuha umugisha ateye ikorasi ivuga ngo Mana urera arambwira ngo uzanyibukirize abitorero yuko ijuru ririho kandi Imana yera ijuru ari iryera rizaturwamo n'abera Imana irera ijuru rirera kandi rizaturwamo n'abera nari hagaze imbere mpagarara ku nkingi y'irembo ry'iburyo imoso bwanjye nararirebye ariko sinabashaga guheza murebe iriya miryango yose murabona iburyo n'ibumoso ahantu urugi rufashe nizo nkingi ndimo ndavuga nahagaze iburyo rero ndeba ibumoso sinigeze mbona inkingi y'ibumoso narebye hejuru sinigeze ndeba ahantu iryo rembo rirangirira mu nyimvi sinigeze ninjira mu ijuru ndaza kubasobanurira impamvu yabyo mpagaze aho ngaho nari ndi kumwe na Kristo uyu mubona kode si ukwirarira navuganye nawe icyo ntabonye ni mu maso ndimo ndava mu mubiri njya muri koma ariko icyumweru nyuma ya saa cyenda nyuma ya saa sita umudamu wanjye yarahagararanye na pasiteri wacu pasiteri Filipo umukobwa atimba mu museke yarazanywe n'iki pasiteri yaraje kumusengera no kunyatuza kugira ngo ntahe nk'abakiranutsi narimye nanga kujya mu buhamya kugira ngo ntaza gucyura ubuhamya kandi ijambo ry'imana rikwiye kuvuga araza arambaza ngo Claude urumva wejejwe
kuko nari nziritse ahantu hose ibyuma mu kanwa akanwa kanjye kari kasamije icyuma hejuru no hasi hamanukamo umupira wajyanaga umwuka mu bihaha amaboko yanjye yaraziritse n'amaguru yaraziritse hano hari abavandimwe basuye bamwe ndimo ndababona wenda babyibuka nari ndi muri urgence bamfungura akaboko kamwe nzamura urutoki mugirira gutya ndamubwira ngo ndumva nejejwe arambwira ngo tugiye kugusengera pasteur atangiye gusenga yari isaha yo kuvura abarwayi bahita bamubwira ngo musohoke bamusohorana n'umudamu wanjye uko pasteur yasohotse muri urgence niko nanjye najyaga hehe muri koma nongeye kumenya ibyo ku isi ku wa gatanu mu kindi cyumweru ndimo ndagenda rero mu ndebe nabonye code uryabye uyu nguyu w'inyuma nabonye code ndyamye nagiye muri koma mbona na code uhagaze mfite umwuka w'ubugingo mu biganza byanjye munyumve ikintu kiri ahangaha iyo umuntu arimo arapfa iyo arimbuka arabimenya niyo arazwe ubugingo buhoraho agira iki arabimenya noneho upfuye wajya mu ijuru cyangwa wajya muri gehinomu uhita wisubiza aho rero nyuma yo kuva mu mubiri usanzwe ngiye muri koma imbabwira ni ukuri mu ndebe hano nyuma baza kugikuramo bantura aha ngaha bitewe n'ibyari bigezweho n'ibyari byabaye rero ndimo ndava mu mubiri nibwo nakiriwe na kristo nshatse kubabwira aho twahuriye nibwo nakiriwe na kristo nyuma y'ibindi byinshi simbutse nahagaze ku ijuru arambwira ngo iri ijuru ry'abera iri ngiri ni umugabane twasezeranyije kandi twateguriye mu nyungu y'ijambo ngiye kuvuga yarambwiye ngo nabagerageza gukiranukira mu isi mu yandi magambo mu isi nta mukiranutsi wuzuye uhari ahubwo nabagerageza gukiranukira mu isi nabigomwa kwiba ibyo kwiba byari bihari nabigomwa gusambana uburyo bwo gusambana bwari buhari nabigomwa iby'amoko kandi hari ibice bakabaye bahengamiramo nabigomwa kunywa inzoga bafite n'amafaranga yo kuzigura arambwira ngo ni umugabane twateguriye abagerageza gukiranukira mu isi mwakire neza ijambo ry'imana ese ugerageza gukiranuka nibura mu kanya tugiye gusenga arangije ambwira ikintu gikomeye twagiranye ikiganiro mo ndagerageza gucaho simbivuga kugira ngo iminota igiye kuwushirana ndamubwira ati waretse nkinjira mu juru nari ndihagaze imbere arambwira ngo simwemerera kuryinjiramo kuko ugenda ibyo ubonayo n'ibyo uri bwumvireyo ntabwo biri butume ugaruka ndashimira imana yuko muri kiriya gihe ntagiye njyewe nahagaze imbere nabaye imfubyi maze imyaka 24 ndi imfubyi kandi navutse ndi ikinege nta muntu tuvukana nta muvandimwe navutse n'ingenyine maze imyaka 24 ndi imfubyi mu muryango wo kwa data uriho ni njyewe ubwo iyo bavuze igisekuru cy'iwacu mpita mbona njyewe kurote nibuka ko muri 2010 nigeze kwicara ahantu mu nzu mbwira imana ngo izamfashe nzashake hakiri kare izampa abana kandi izandinde yuko abana banjye bazaba imfubyi kuko kuba imfubyi birababaza rero ndashimira imana yuko ijuru ntaryinjiyemo kiriya gihe abana bari guhita baba imfubyi n'umudamu wanjye akaba iki umupfakazi ariko si iyo mpamvu yamuteye ko ninjira mu ijuru ahubwo yarambwiye ngo nufiteho umugambi wo kukwereka no kukubwira ibyo uzajya kumbwirira amahanga menshi mu isi ibyo ni ibingibi rero mu ndebe hano yakoze ikintu gikomeye irembo ryari ryegeranye arangije arifunguraho gatoya narebye n'umwanya mutoya ikintu nabonye ni iki aya matara araka ariko ntabwo ari ubwiza nta rumuri wabona wagereranya n'ibyo tuzabona mu ijuru nabonye ikintu kitari izuba mbona ikintu kitari ukwezi mbona ikintu kitari amatara menshi biriya nibyo yabivuze n'iby'amaso atarabona muri ubwo bwiza reka mburengeho arambwira ngo ngiye kukwereka ishusho yo kwera kw'imana wakwibaza ngo nabibonye gute kandi imana ntarayibonye sinigeze nyibona uzaza akababwira yuko yayibonye azaba ababeshye kristo yarambwiye ngo iyo imana igiye kureba itorero inyura muri kristo
Kristo ikareba itorero niyo itorero rikwiriye kubona Imana bisaba yuko rinyura muri Kristo rikabona Imana arangira ngo uzanyibikiriza b'itorero yuko ijuru ari iryera umuseke haleluya ari itorero haleluya ijuru ni iryera rizaturwamo n'abera ngiye kubona mbona muri bwa bwiza nabonaga hanyuzemo ikintu cy'umukororombya ubundi mukororombya turawuzugirwa n'amabara atatu ariko nabonye umukororombya wera yanyigishirije ku byo ngerageza gushyikira hanyuramo umukororombya munini weraga ndamubaza ngo kigani igiki arambwira ngo ni ishusho yo kwera kw'imana nabonye ikintu kitari umweru abageni niho tujya tugerageza kubona bambaye ibintu byera ariko ntabwo cyera hari ibintu byera imana irera kandi imana igerageza kutwigishiriza kuri byo ku byo twabonye ubwenge bwashyikira uko kwera kuvuyeho arambwira ngo ngiye kwereka uburakari bw'imana muribaza ngo nabubonye gute nagiye kubona mbona ahandi hanyuze kwera hanyuze ikintu cyakuzura nk'uru rusengero cyari umwijima ukomeye arambwira ngo kiyubona kijimye ni igishushanyo cy'uburakari imana ifite isi kubw'ibyaha byinshi biyikorerwamo ndamubaza ati niba bimeze kuriya imana yera kandi ikaba ifite umujinya ninde uzaturana nayo munyikirize nanone haleluya yasubije igisubizo atavuze nagiye kubona mbona iburyo bwanjye aho nahagaze ryarembo babwira nahagaze imbere sinigeze nashingura ibirenge sinigeze nideplasa aho nahagaze hari aho ngaho ngiye kubona mbona iburyo bwanjye hazamutse umusozi nkabona ahantu uturutse muremure ikintu cyitwa isumo mwese murakizi n'abatakizi muzakibaza ngiye kubona mbona kuri rya sumo haturutseho umugezi isumo ubundi n'amazi aturuka ahantu ku musozi aba afite shite nyine agwa ahantu harehare isumo siyumvikanye irumvikanye ntabwo nabonye amazi ahubwo nagiye kubona mbona kuri wa musozi haturutseho isoko nini y'amaraso menshi amaraso atukura y'igifute amaraso akomeye arambwira ngo ibyiringiro bihari yuko abera bazabana n'imana nuko hari amaraso yuza itorero munyikirize haleluya dukorera imana amashyi ku bw'amaraso ya yesu arambwira ngo imana irera nzabibutse ko imana ifite uburakari bukomeye iyo ndimo ndavuga ibi ngibi mfite umwanya buri kintu cyose nifashisha bibiliya bibiliya avuga hari ahantu biyandika ubanga imana irarakara uburakari bwayo ikabucira mu nzabya aho ngaho turasoma tukareba uburakari bw'imana bugendereye kuki kandi bushingiye kuki ariko nta gihe dufite arangije arambwira ngo uzanyibukirize ari itorero yuko hari amaraso yeza ari itorero nari mpagaze aho ngaho arangije arambwira ngo ngiye gusoza reba ahantu uhagaze ndebye munsi y'aho mpagaze usanga mpagaze hejuru y'umwobo yari inkingi ariko munsi y'iyo nkingi hari umwobo nabonaga ngo urarangirira he ndamubaza ngo uyu mwobo uteye ute arambwira ngo iyo ni gehinomu mu yandi magambo ijuru na gehinomu bigize iki yewe biraturanye ijuru na gehinomu bigize iki wowe murandeba nkibaza ko hari wenda mutarimo murabyumva arambwira ngo uzanyibukiriza b'itorero yuko ijuru na gehinomu bituranye gehinomu yuzuyemo umubabaro gehinomu yuzuyemo umwijima arambwira ngo kandi iyi ngiyi ni umugabane wagenewe abanze urukundo rw'imana n'imbabazi z'imana aho ngaho sinahatinze cyane yarambwiye ngo tugende njye kukwereka no kukubwira byinshi uzambwira b'itorero aha iyo mbigezeho narindimo ndigisha mu kagarama pasiteri waho yitwa pasiteri gatsi arambwira ngo n'uzajya ugera aha ntukavuge ko wageze muri gehinomu kuko biteye ubwoba ntagiteye ubwoba uri kumwe na kristo kuko gehinomu nayigezemo nabonye byinshi ariko ntibubabwireho bikeye twaramanutse rero kuko ari umwobo twagombaga kumanuka niyagira umuntu aza akababwira ko gehinomu urimo umuriro azaba ababeshye gehinomu ikintu nayibonyemo ni umwijima nabaje kristo ndamubaza ati se ko nta muntu urimo arambwira ngo umunsi w'amateka
kureka nturagera ibyo Imana yasezeranyije abazayiragwa kugira ngo babihabwe arambwira ngo cyakora uzambwira b'itorero bakinisha ibyaha no gukiranuka gukeya yuko yuzuye mu mibabaro kandi uzaba ari umugabane ubabaje twaramanutse rero tukinjiramo numvishije amajwi y'abantu benshi ataka ari amajwi y'umubabaro numvaga amajwi y'abantu arimo arababazwa mbaza Kristo ngo bino bimeze gute arambwira ngo abo abasoje urugendo umuntu uri kuri mixeri fasha wenda mbere indi mikorofone ndumva ngiye kunanirwa ijwi kandi ntabwo irimo iravuga cyane arambwira ngo ni abasoje urugendo bapfuye barimbutse kuko bategereje umunsi w'amateka arambwira ngo abo ntibatindeho ahubwo tugende nkwereke abo tukiri kumwe mu nyikirize haleluya twakomeje hano mu isi tujya turirimba ikintu cyitwa ngo ni igicucu cy'umwijima mukiririmba mutakizi tunakivuga tutakizi n'abigisha tukigisha tutakizi ariko nagiye kubona murebe uru rusengero rwanyu ukuntu rusakaye uwamanura kino gisenge aho duhagaze akakitwegereza twese twaba turi munsi y'igisenge neza noneho igicucu cy'iki gisenge twakwitwa ko turi munsi y'igicucu cy'igisenge nagiye kubona mbona ikintu kirekire cy'umwijima arambwira ngo tugende nkwereke urihangana nzajya muvinga nyine ngiye kubona mbona muri cya gicucu tugeze ku bantu bari benshi namenye umubare wari umubare w'abantu benshi arambwira ngo abangaba ni abaki arambwira ngo aba ni abakristo b'itorero bakiriho bari mu itorero ariko barigenderamo ubugingo bwabo buri hehe muri gihinomu twegera imbere mbona abandi bantu bajya kunganira ba bandi namubaza ngo aba ni abaki arambwira ngo ni abaririmbyi bari mu makorari atandukanye bakiriho mu mubiri baririmbira mu itorero ariko babikora byose ubugingo bwabo buri hehe muri gihinomu twegera imbere mbona icyiciro cya gatatu nabwo bari abantu benshi namubaza ngo aba ni abaki ndisezera kwa pasiteri bari hano arambwira ngo aba ni abashumba bashinga inama mu itorero ariko baziyobora ubugingo bwabo buri hehe muri gihinomu nimba ikibazo nagize naribaje ngo ni gute umuntu yaririmba ari muri gihinomu ni gute umuntu yabwiriza ari ku bugingo buri muri gihinomu mu yandi magambo usibye imana yabakora ku maso ikamamiriza ushobora kuba ndimo ndavuga gutya ari ku bugingo buri muri gihinomu byaba bitewe n'iki wumva igisubizo yambaye yarambwiye ngo narabyanditse arambwira ngo abakristo benshi batinze kandi bamaze imyaka myinshi mu rusengero ariko gutinya imana kwashize muri bo ntabwo bakiyubaha ikindi basenga ari abajura basenga ari abasambanyi ni abasinzi abagambanyi n'abicanyi bakora ibizira byinshi ni abanyamoko barangana ntibatanga icyacumi gishyitse amaturo mu nzu y'imana ntibayitanga bahiga imihigo ntibayihigwe iyo tugeze ku maturo hano hahita habaho ishu ikomeye kubera ko turi mu minsi y'imperuka iyo umuntu akomoje ku mafaranga bihita biba ikibazo n'ibindi byinshi reka ngarukire kuri ibi arambwira ngo ni abajura ni abasambanyi ni abasinzi ni abagambanyi abicanyi bakora ibizira byinshi abanyamoko barangana icyacumi kidashyitse amaturo ntibayatanga bahiga imihigo ntibayihigure bambaye imyambaro myinshi iriho ibizinga reka ngarukire kuri ibi mvugeho kuri bikeya ubundi dusenge buri wese agerageze kwibona muri iri jambo rivuga ngo nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ize namubaje ikintu gikomeye namubaza ngo byashoboka gute yuko umuntu tugeze ku bashumba b'itorero yarambwiye ngo mu bwami iyo tubarebye tubabone nk'amasega aryana ari mu ntama si igitangaza rero yuko umuntu yaba umushumba akaba yanayobora n'ururembo akaba yanayobora n'isi yose ariko azarimbuka si igitangaza si igitangaza yuko wanditse mu gitabo cy'itorero hano Nyamata ariko uri umujura uriba ntago amaso y'abana akubona ariko ay'imana arakubona si igitangaza muri izi korari ndisegura yuko umuntu aririmba ari umusambanyi urabikorera ku busa uraririmba tugafashwa uraha imana umusanzu ariko ubugingo buri muri gihinomu arambwira ngo uzababwire bezwe kuko uwejejwe ku mana n'ufite agaciro reka mbabwire iyo ngeze ubutumwa mfite ni ubw'ibyiciro bitatu
nitorero ibindimo ndababwira ni bya rusange bituga baririnji imana igincira n'inzira nkaba nagera no mu bayobozi bitorero niba pastor iyo ngeze rero muri bicicyo hari ibindi nongereho bikeya bitewe n'ibyo imana yambwiye ariko reka mbere yuko tugira ino mirimo yose mbere ya byose mbere yo kuba pastor n'umuririmbyi kuba president na dirija umuntu arabanza agaca mu nzira yitwa ku umukristo uracyari umukristo ukijijwe ivuze wajya mu ijuru reka mbivuge ntuje nono ko wasambanye pasiteri umuyobozi w'umudugudu ntakubone kandi hano iyo turi mu nama y'abakristo cyangwa ku igaburo abo duca n'abo twafatanye igihanga ni uwanyweye inzoga tukamubona ariko umuntu wasambanye abo muri korani ntumubone arakomeza akaza akaririmba byanashoboka munyihanganira abantonaga byanashoboka yuko yaza akanayobora n'indirimbo tugafasha ariko urabikorera ku busa kuko ubugingo buri muri gehinomu ubundi waririmba bingana iki ni iki waririmba ku buryo cyanezeza imana iyo ngeze ku baririmbyiho kuko nanjye ndi umuririmbyi ho mba numva binyoroheye akenshi satani aduteza ubwibone akumva yuko tukumva ko turi abantu b'igitangaza niba hari ikintu giciriritse kuririmba biriya yaravuze ngo mu gitabo cy'abaheburayo yaravuze ngo ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya benshi twiyambure igomwa ryose n'icyaha kirushaho kutwizingitiza mu yandi magambo mu bahamya tugoswe nabo harimo bene safu harimo abahemani harimo ba dawidi harimo ba miriyamu baririmbye mu kuva ibice 15 bacyambuka inyanja ngo miriyamu araririmba mwumve indirimbo tuzaririmba mu ijuru ni indirimbo eshatu iy'imana iy'umwana w'intama ngo ni iya mose nta ndirimbo y'umuseke izaririmbwa mu ijuru nta n'indirimbo ya nayoti nta ya filadelifiya nta ndirimbo yo mu isi izaririmbwa mu ijuru mu yandi magambo mu nyumvi sinshaka kubitesha agaciro ariko ibyo dukora tubikorane guca bugufi kugira ngo imana ihabwe icyubahiro ntabwo wabikorana guca bugufi ubikorana ibyaha mbahuhamya gato ndi umuyobozi wa kedi ngize umugisha ibi ngiye kubivuga umudamu wanjye hari mu bintu byangoye bikanangerageza ni ukubona amafaranga menshi atanyuze mu mucyo ya ruswa reka nyivuge mu magambo ku kuboko kwanjye inguzanyo hari benshi nari mfite hari inguzanyo ku rwego runaka nari nemerewe gutanga hatabayeho consistance y'undi muyobozi kugeza ku nguzanyo miliyoni 20 iyo nasinyaga umuntu yarayihabwaga rero kuza kumbwira ngo musinyire 20 umeme 2-3 ni ibintu byoroshye ariko muntu umva ikintu cyangoye nayoboye departement imyaka ijya kuba muri 3 no nakoze muri departement akadi imyaka ijya kuba muri 3 nyobora departement umwaka n'igice mbere y'uko imana inyirukana mu bintu byangoraga ni uko nahuraga n'abantu benshi bafite amafaranga yigenza kandi amafaranga adakurikiwe na kamera amafaranga adakurikiwe n'amaso y'abantu amafaranga ndi buhabwe ndi kumwe n'uri muri aya magusa ariko mu ikibazo nibazaga naribazaga ngo ndakira ayo mafaranga njye kuririmba ndakira ayo mafaranga ku cyumweru nzigisha iwacu nzagira ayo mafaranga ahari inyamata reka ntange urugero bazantumira ndimo ndakorera ku kinyoma ndimo ndakorera ku kurimbuka rimwe umuntu yigeze kungerageza sinamwibagirwa reka mbabwire umwe ntabwo mu munsi yitwaga Jeannette aza kunyaka inguzanyo asanga muri birahantu narindi azana dosiye irimo impapuro ibyo twamusabye rekwamenti zose muri dosiye hagati hari harimo amverope y'umweru ndende irambitse n'inoti nafataga gutya zigakandika mu nyumva inoti mfata gutya zigakandika za 5 ni amafaranga menshi arangije arayimereza arambwira ati reba ndareba byari amasaha yo gutaha 10:15 ndareba nigezeho numva umushyitsi urapfashe mpitamona ko ari amafaranga yanzaniye mu nyumvu yakaga 20,000,000 atuye mu Nyakabanda igipangu cye naragisura yatangaga y'ingwate twagikoreye apezo expertise kigira 45,000,000 mu yandi magambo yari qualified guhabwa iyo nguzanyo ariko
icyo ndaje mbabwire ayamereje nitamubwira ngo jane urihangana hari ibintu wazanye tutagutumye mu nyumve muhereje mvere turimo amafaranga kandi namaje kumva kari iki ari amafaranga icyo gihe nari nyiri mu agende kredi ntabwo nari nakabaye umuyobozi nibwo twari tugikora ubukwe kuko nakoze ubukwe nyiga muri kaminuza nari mfite ubukene nakoze ubukwe ndangije umwaka wa gatatu umwaka wa kane mbukora mu kwa karindwi mu kwa munani ndi busubire muri SFB kandi nari nishyuriraga kuko nigaga nijoro amafaranga aza mfite ubukene bukomeye kuko nari narimazeho negura ubukwe ibintu byose ibyinshi ari njye wabyikoreye ndangije muhereza amverope ndabireba nyumve namwe ubukene nari mfite telefone ya tekino itari smartphone ino switch ino buto yo kuzimya no kwatsa yari yarapfuye kugira ngo nyatse cyangwa izimye byasabaga ko nkuramo batiri bakubita urumva ukuntu nari nyene gukiranuka bisaba kwigomwa gukiranuka ntabwo bisobanura utinda mu rusengero ntibivuze gukiranuka no kuba mu mirimo myinshi ntabwo bisobanuye gukiranuka gukiranuka ni ukwigomwa paul yandika amagambo arabanga ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ndetse ngera ku rwego rwo kubibona nk'amase birinze kuvuga umwanda wundi ngo kubw'ubutunzi nabonaga muri kristo munyikirize haleluya nanone cyane haleluya agakiza tubona karota byose matayo yarabyanditse aravuga ngo ubwami bw'imana buzagereranywa n'umuntu wari uri mu nzira agenda ngava ku murima ngarebye muri uwo murima ngasanga harimo izabu ngahita asubirayo ajya kugurisha ibintu byose yari afite kugira ngo azagure uwo murima bitewe n'izabu twe dufite twahawe ikintu kirusha agaciro izabu Jeannette maze kuyimusubiza kuko twari muri biro n'abandi abura ukuntu arayitabimbwira pasi yari amasaha yo gutaha ndebye ibyo twamutumye nsanga biruzuye ndamubwira ngo genda yaje ari ku wa mbere sinabyibagirwa ndamubwira ngo ku wa gatatu tuzagusura Jeannette asohoka mu muryango wa biro ndimo ndabibona yuko afata telefone agiye kumpamagara ngo duhurire hanze nzambwire kubera ikibazo nari mfite cya telefone umutima uhita umbwira ngo agiye kuguhamagara nahise nkuraho urugi nkubita bateri kugira ngo namuhamagara telefone agire iki agihuje ndimo ndahunga iki ndahunga amafaranga amafaranga anyuze mu byaha amafaranga ya ruswa ndayarya n'ibibazo mbikemure ariko si ibibazo biracyahari kandi urugingo nabutakaje mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibe mu kwiza murasenga ariko ntimujya muhemburwa kuko musengera hejuru y'ibyaha muriyiriza ariko nimurenga umutaru kuko mubikorera hejuru y'ubusambanyi n'ubujura niba ari ikintu kigoye abakristo muri iki gihe ni ukwihana bivuye ku mutima kandi mwumve amagambo imana yabwiye dawidi inyuze muri natani iramubwira ngo mubwire ngo nishimire umutima umenetse ushenjaguritse kurusha ibitambo byoswa imana ntabwo inezezwa no kuririmba no kuyobora ahubwo inezezwa no gukiranuka ese mwanyanze ese turi kumwe haleluya Jeannette yaragiye ahagarara mu muryango akazajya ndeba nanjye yandeba nkubika umutwe mwumve ikintu umutima wahise umbwira warambwiye ngo agiye kugaruka akubwire ngo usohoke yari amasaha yo gutaha bigeze saa kumi n'imwe na mirongo ine n'itanu kandi umuryango abakozi ba banki twanyuragamo wari umwe ndavuga ngo aranyegereza byanga bikunze noneho igihe ndimo ndatekereza ko agiye kugaruka nahise mpaguruka nk'utashye nyamara natashye mpita kuko twakoreraga muri cave niyo departement ya kredi yakoreraga aho bita muri basement mpita nzamuka njya kuri gishe ndabona ati kuri gishe arahansanga mpita nzamuka njya kuri floor ya mbere ya executives y'abayobozi mpagarara mu idirishya Jeannette abonye kambuze arasohoka ajya ku muryango twasohokeragamo aranegereza nanjye nkazajya nshingana n'uko yagize iki yatashye saa kumi n'ebyiri ziragera saa moya ziragera bibaye saa moya n'igice nyiri mu kazi abandi batashye ndimo ndahunga amafaranga adafite ingaru cyakora ku mana yambujije ubugingo
Janete yatahaga Nyamirambo mu Nyakabanda aratambika kuri seyashya nanjye ndamanuka nageze ku muhanda bavandi bitari ukubeshya natashye nirukanka twari tugitegera kwa rubangu mvuga ngaharashobora kumbona akangurike ndimo ndahunga iki ko aya mafaranga nta muntu uzayanyishuza ninamwimunguzayo ko nagikurikirana nta n'urubanza ruhari ariko gukiranuka bivuga iki kuki muri wa muri yanduza mugakora ibibi ariko nimwihane muhindukire pasiteri muto nayisoje nayirengeje nako ariko muramwihangane wenda imana izaca inzira nongere ingaruka iminota iruzuye neza iyo bari bampaye mwihane muhindukire ndawe muri jenomu reka soreze kuraka sinjya mvura ukavuga iyo nagize umugisha wo kuba mu iteraniro hari abantu nabonye muri jenomu ndamenya reka mbabwire mu umwe data bukwe washingiye ni pasiteri ni umuyobozi w'umudugudu muri paruwasi ya Nyamugari ubwo ni se madamu noneho madamu afite mukuru we witwa Rusi igihe cyarageze ni mu myaka yatambutse hashize nk'icumi Rusi aragwa ava mu gakiza aragwa arishingira yishingira ku musilamu ndi muri jenomu uwo muntu yishingiyeho ubwo ni musanzire wanjye kuko twese dushaka mu muryango umwe ndaho muri jenomu mu bantu nabonye nkamenya musanzire wanjye arimo mu nyumvi ntabwo yapfuye ariho atuye Rubavu mu murenge wa Mbuga Ngari aratuye yitwa Sudi Kennedy n'uwo muramu wanjye Rusi ariho babyaranye imyaka eshanu babaranye imyaka irenze icumi Sudi ndamubona noneho mubona mu bantu benshi Kristo yaranyeretse iyo Sudi yagendaga ngwino wowe wa musore cyari umugabo soni ninjye ndi buri kimwe nabonaga Sudi agenda nyegera nkabona Sudi agenda ariko yagenda nkabona ikintu cy'umukara kiramukururuka inyuma mbaza Kristo namubaza ngo kiriya ni igiki arambwira ngo uriya ni umuvumo wa karande umugendaho munyumve iyo twakiriye Kristo harimo iby'inkomoko bituvanwaho bibiliya yavuga ngo dukizwe n'icyaha cy'inkomoko ariko mwanyikirije haleluya Sudi nkazajya mubona hari ikintu kimugendaho ariko icyo nari ngendereye kuvuga ni iki ngiki hagarara aho ngaho nyegeraho gatoya ariko utamfasheho ngiye kubona mbona hagati ya wa mwijima na Sudi nyegeraho gato ntabwo umwijima umufata neza uko nitegerezaga mu byo Kristo yanyerekaga nkabona umwijima ntumufata nkabona hagati y'umwijima na Sudi harimo urumuri rungana n'urwa buji murabona iyo umuriro ugiyeho ukuntu ducana buji ruriya rumuri rwa buji nabonaga hagati ya Sudi n'icyo kintu kimugendaho harimo urumuri rungana n'urwa buji isubiriye Imana iguha umugisha mbaza Kristo ndamubwira ngo biriya bishatse kuvuga iki wumva igisubizo yampaye arambwira ngo nemeye ko Rusi yisanga mu buzima bwa Sudi kugira ngo bibe intandaro yo kumuha agakiza bitewe n'umuco mukeya wari uri muri Rusi Imana yashaka kuwukoreramo ngo Sudi yakire agakiza Kristo arambwira ngo ikintu kimbabaje ni uko Sudi namugendereye ariko ntiyamenya ko nagize iki namugendereye yambwiye byinshi nashatse kubabwira kuko mutari we tuvuga n'ibintu byinshi arimo aransezerera arambwira ngo uzambwirire Sudi yuko mufiteho umugambi muremure mufiteho umugambi mwiza muri uwo mugambi harimo agakiza harimo n'ibindi byinshi nzamukorera n'ibyo nzamukoresha mvuye muri komo hari ku wa gatanu nibwo bamvanye muri Suwezi Tansisi banjyana muri paviyo ahantu narwara ikindi cyumweru kuko navugaga ntabwo uyu muntu mbonye ndimo ndakira namaze igihe kinini navuga nkora amarenga nca amarenga cyane ashaka kuvuga nkandika cyangwa se nkafataho ubu turiho turavugana nafunze kuko ndimo ndagendanyije mvuye muri koma naranditse nsaba Sudi ko bamunzanira twaravuganye Sudi atuye mu Rubavu araza asanga kwa muganga n'ubundi yari asanzwe asura ndabimubwira iby'Imana yambwiye kuko yaragiye injyana mu bisekuruza by'iwabo ndabimubwira ubu tuvugana ndashimira Imana Rusi Sudi yarakijijwe ni umukristo w'itorero
wakira agakiza ariko hari abakira agakiza nubwo urimo uratakaza ubugingo hari abantu bagikeneye ubugingo nubwo urimo urabivanga ariko hari abantu bagifite kubaha imana muri bo yewe mu bisiza haleluya tugiye gusenga nanone haleluya ese urakijijwe cyangwa witirirwa ku mukristo nubwo umaze iminsi mu itorero ryacu rya ADPR urakijijwe cyangwa gusa unejejwe no kuba muri ADPR sinabarangirije ibya Jeannette Jeannette twagiye kumusura ku wa gatatu yakinguzanya miliyoni 20 mukoreye icyo bita assessment na analyse ngende kuri business yari afite namuhaye inguzanya miliyoni eshatu kuva kuri miliyoni 20 ugaha umuntu miliyoni eshatu ubu mwishe mu by'ukuri kuko ubundi yandika 20 atekereza ko wama na 15-10 kandi wumva umutego wari urimo kumara kurya amafaranga ye ntabwo byari kuba bitakinkundiye kumuha miliyoni 20 namajije kurya inoti ze byari nari guhumiriza nkamuha miliyoni 10 kandi atazikwiriye kuko ntabwo nari gukora ikosa ry'umuntu ufite business ya miliyoni 2 n'igice ngo muyinguzanye irenze miliyoni 3 sinari gukora iryo kosa Jeannette yaranyanze aranuka aranzira niyo najyaga kumwishyuza twari tumeze nk'abantu bafitanye amahari kuki nahunze amafaranga kandi amafaranga akemura ibibazo yemwe bacuruzi mucuruza mukariganya n'imisoro warangiza ukaza ugatanga icyacumi kandi wariganyije imisoro uri umujura ukora bya bindi byose biteye isoni reka saa wadiyakoni bari ku miryango bakingiza ugira isengeho imana ndasoje kugira ngo ntamene amavuta y'umuyobozi bitewe n'igihe wenda nshobora kuzagaruka hano cyangwa se nina nagaruka imana izakora n'ibindi mwijuri mbere ngaho turirimbe fitunu urakijijwe koko murakira reka tubaze imitima yacu niba dukijijwe mvuze bikeya bitewe n'umwanya mu by'ukuri byari bingoye ariko reka dutekereze niba dukijijwe maze kubona ibyo byiciro bitatu byose abakristo abayobozi b'itorero n'abaririmbyi nabajije ikibazo kristo namubaza ngo se hari ibyiringiro by'uko umuntu mbonye ubugingo bwe agenda buri muri gehinomu yuko yakwakira ubugingo buhoraho yampaye ibisubizo bitatu arambwira ngo icya mbere ibyiringiro bigihari ni uko bakiriho akiri muzima kuba ukiriho ni indi mpano imana iguhaye yo kuba wakwakira ubugingo no kwihana tugahindukira arambwira ngo icya kabiri ni uko hari amaraso yayandi nababwiye yeza itorero icya gatatu arambwira ngo ni uko uzabahagarara imbere bakazumva ibingibi bitumye tugiye gusenga imana iyo bigeze mu mwanya wo kwihana ndagira ngo usabe mbabwire ibanga rikomeye ntukihagarareho kuko nta kintu cyiza kinezeza imana nko kubona umuntu yihari nta kintu kinezeza imana no kubona umuntu afashe icyemezo ko atazongera gukora ibintu runaka tuvugishe ukuri uri hano warasambanye nubwo tutakubonye ariko imana yarakubonye uri hano ukora imirimo muri iyo minsi turi kumwe na kristo yarambwiye ngo mu itorero ngo harimo ibyaha byimitse ubusa ubutunzi harimo n'ibyaha byimitse icyubahiro kuko ufite amafaranga iyo tugiye gukora igikorwa hano i Nyamata uduha menshi ni urugero ndisegura kandi tukaba tuzi ko uri umupagani kubukoraho biragorana kuko turavuga ngo nitubukoraho miliyoni uduha ziragenda ariko kuzitanga ntacyo bivuze ubugingo butanditse mu ijoro udafite ubugingo buhoraho umuntu wumva ashaka ko tumusengera ahaguruke tugire imana ngo yongere itwandike ariko ntihagire uhaguruka mu kigare gusa ntihagire upfa guhaguruka ahubwo umuntu utarakira yesu uhari ushaka kwakira yesu n'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe iyo ngeze ahangaha sinjya ninginga cyane kuko gukizwa kwawe ntacyo byungura itorero cyane yewe yarabyanditse ntimugire ngo ndimo ndabeshye mu bice 35 aravuga ngo niba ukiranutse hari icyo uhaye imana
ngo cyakora byagirira umuntu umumaro umeze nkawe kandi niba ukoze ibyaha hari icyo utwaye imana niba nkoze ibyaha nta kimana ihumbye cyakora ngo bizababaza umuntu umeze nkanjye mu yandi magambo kwihana ni intérêt personnel ni inyungu umuntu ku giti cye ushaka kwakira ubugingo ahaguruke tumusengere ushaka kwakira ubugingo ahaguruke tumusengere sindi buvuge ngo ubanze uzamure ikiganza tuze kugukuyaguya nyuma ngo uhaguruke oya kandi ubugingo ari ubwawe turenze icyo cyiciro umva ashaka kwiyandikisha nahaguruke bitewe n'uko yagiye yumva nawe imana ibahe umugisha pasite negera hano dusenge imana iguhe umugisha nta kibazo mfite cy'uko mutakwihana kuko kuvuga navuze n'imana yavugiye muri njyewe ibyo nta kibazo nemerera utere intambwe mama ntabwo gupfukama bitera isoni utere intambwe muze kristo yarambwiye ngo iteraniro uzajya ubamo n'ubutumwa uzajya uvuga nzajya mbiherekeresha imbabazi kandi nyuma y'imbabazi nzajya mbiherekeresha imbaraga rero gukizwa n'inyungu z'umuntu ukizwa ntabwo ari inyungu z'itorero ntihazagire ugushuka n'uza kwihana ntabwo pasiteri yunguka cyakora biranezeza imana nawe bikamunezeza by'umwanya mutoya kuko ntabwo akomeza kubizirikana ko wakijijwe ibivuze byumvikane iyo wihariye abapasiteri n'abakozi b'imana barishima kuko intama ziba ziyongereye ariko babyishimira umwanya muto kuko nyuma y'umwanya muto cyane n'iminota runaka ntabwo bongera kuzirikana ko wihariye rero kwihana ni ukwiyungu z'umuntu kandi gutinda mu rusengero nongeye kubivuga ntabwo ari garanti yo kuba uzajya mu ijoro oya reka dusenge mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe kugira ngo iminsi yo guhembukiramo ubone ukwiza yemwe bene data niba mushaka guhembuka turirimba kenshi ngo ububyutse ububyutse ariko ububyutse ntabwo bujya buza mu byaha ububyutse buza ahantu abantu bihane ububyutse ntabwo buza kuko ari amasengesho menshi oya revival ubundi ni individuel kugira ngo ububyutse bukwire mu iteraniro n'itorero biba byahereye ku muntu ku giti cye ngewe ngira ububyutse nkagira ubusabane n'imana ubundi bubyutse bukazagira mu itorero imana ibahe umugisha mwebwe mwifuje kongera kubwira imana ngo nitwandike ntabwo twebwe tugiye kubasengera ngo tubabarire ahubwo turabasengera ngo imana ibabarire kuko ntabwo tubabarire ahubwo amaraso ya yesu arababarira reka nsabe abayobozi barambure ibiganza kuri aba bantu ngiye nsenge imana yacu kandi imana nziza imana ikomeye imana itanegurizwa izuru imana idaterwa ubwoba n'icyo umuntu icyo ari cyo ahubwo imana iha agaciro umutima umenetse imana yita ku muntu bitewe n'urukundo ayikunda mushimiye yuko muri uyu mugoroba wabonye yuko inyamata ibyo mvuze byo bikwiriye kuhavugirwa washimye ko abangaba baza bagapfukama hanyuma yo gutsindwa n'umutima icyo dukoze twatuye imbabazi kuri we warambwiye ngo abazemera bakamerekera imbere yawe imbabazi ze zijyajya zibabaho usabye imbabazi ibyo bakoze ntabyo tuzi nta nubwo ari ngombwa ko tubimenya ntacyo bitumariye kubyaturirwa ahubwo turasaba ngo umwuka wera yakire isengesho barimo barasenga arigeze imbere y'imana binyuze muri kirisito yesu amaraso nareze ndatura kwera kwabo ndatura imbabazi kuri bo ndatura gutunganywa mu izina rya yesu ibyaha bakoze ibicumuro byabo guhemuka bahemutse uburyo bitwaye batahesheje imana icyubahiro batakoze ibiyinezeza ubababarire uburiganya bagize ibiteye isoni bakoreye imbere y'imana ibyo bakoze amaso y'abantu bakabona n'ibyo amaso y'abantu atabonye imbabazi zawe ntizibabeho bemeye kwihana no kureka ibyaha byabo ntubababarire amazina yabo yandikwe mu gitabo cy'ubugingo yongera asimbwe yandikwe neza mu izina rya yesu nibahindukire ububyutse no guhembuka iminsi yo guhembuka nibageremo ubagirire neza ndagushimiye kubw'imbabazi ubahaye mu izina rya yesu kirisito nsenze neza wakoze amen niyo muhaguruke mwese mbabwire icyo dusengere narivuze ngo muhaguruke abasigaye bicaye mbabwire icyo
musubire imana bahumugisha wogejwe na Yesu asoza bazanga mbese imyambaro yawe irera reka mbasabe wenda bari naryo jambo mvuga rya nyuma kuri uyu munsi bene data n'ibintu bitugerageza kandi bidutsinda ni ugukiranuka ku kintu cyitwa ubutunzi cyane kandi impamvu ni uko twese tubuharanira tukabushakisha ariko dukwiriye kugira imbaraga zinesha n'ubutunzi butanyuze mu mugambi w'Imana nibuka rimwe umugabo witwa Vidaste yanjyanye icyangugu hafi ya Inateke arimo arakinguzanya miliyoni 30 yari yo kugura fuso ariko ambwira ibintu bikomeye arambwira ngo mbere utarayama nzabanza kuguha 500 inguzanyo nimara kwemerwa nzaguha ayandi ntababwishye byari binyoroheye mu yandi magambo ngiye kugura imodoka ku kwezi kumwe byari byoroshye bitewe n'akazi nari mfite naganiraga n'abagabo ahantu hakomeye bitewe na serivisi babaga banshakaho ariko byashoboka yuko hari yari challenge na testimony ishizemo kugira ngo nigaragarize urukundo mpora ndirimba niba nyikunda wumve bibiliya iravuga ngo nimuvumba muzitondera amategeko yanjye Yesu nta magambo yavuze arimo arabwira abigishwa be ibyerekeye n'umwuka wera arambwira ngo nanjye nzasaba data azabaha undi mufasha uwo nguwo ab'isi bashobora kumuhabwa ngo cyakora azaza abane namwe ariko nari ngendera ijambo rivuga ngo nimuvumba muzitondera amategeko yanjye mu yandi magambo gukiranuka n'ibigoye gukiranuka bingana no gukunda Kristo kumukunda bingana no kwirinda ibyaha tugiye gusenga ushobora kutihaniye hari umutima ukinangiye ariko ubwira Imana ngo imbaraga zishoboza kureka ibi ngibi ubu imbaraga zituma mbaho mu buzima bwera Pawulo yandikiye Abagalatiya mu bice 5:8 aravuga ngo nimuyobejwe Imana ntimegurizwa izuru icyo umuntu abiba nicyo asarura ntabwo umuntu abiba kuririmba ngo asarure ubugingo ahubwo umuntu abiba gukiranuka agasarura ubugingo cyakora umuntu abiba kuririmba neza agasarura ishimwe ku Mana no ku bantu iyo yabikoze akiranuka ariko mbere ya byose dushaka ubugingo nifashishije abaririmbyi muranye yihanganira umuntu abiba kuvuga ubutumwa nk'uku anafite n'ibibazo by'umubiri iyo abikoranye kubaha Imana asarura ubugingo n'ingorono zihoraho ariko iyo abikoreye hejuru y'ibyaha nk'ubu nkaba ndimo ndabikorera hejuru y'ibyaha nyuma kuba mwamenya na sikise n'amashyi muri buze gukoma n'isoza ariko ibyo nta kintu bimaze reka dusenge Imana yacu ushimye kuko hari umucyo wongeye kutumurikira muri uyu mwanya ushimye yuko hari icyo wibukije aba bantu kandi ntabwo uri injiji nta n'ubwo uri umuswa ku buryo utari kuzana abandi batandukanye n'aba ahubwo unejejwe no kuganira natwe muri uyu mugoroba kuko hari icyo wifuzaga kubwira imitima y'abateraniye imbere yawe ndasenze muri uyu mwanya sindimo ndavuga ibihabanye n'ubushake bwawe ahubwo ndinginze ngo uduhe imbaraga izi mbaraga ziraba zizanywe n'iki ziraba zizanywe no kudushoboza kunesha ibyatuneshaga no gukiranukira aho twakiranirwaga no kwambara umwambaro utandukanye n'undi twe twambaye twawe kunezezaga ndasenze nanone icya kabiri ngo umwuka wera aya magambo makeya mvuze aherekereshwe imbaraga z'umwuka wera ejo bazumva ibindi no ku cyumweru bazumva ibindi ariko ndasaba ngo umwuka wera atange umusaruro mwinshi awugenere Imana uturutse mu magambo Imana ishimiye ko twumvira sabiye umutima wufashe icyemezo cyo guhindukira no kureka ibibi ahari byinshi n'ibivuzwe ariko mu gihe gikwiriye ndabizi si ubwa mbere watugenderera umwuka wera sure abitorero atumenyesha ibikwiriye uduhe ubugingo kuko buruta byose ndagushimiye Imana imbaraga ze tuzakire mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen.
Mozi Oliver Avi Record Uwa muti wa mateko za muhe mushe Mana pasha urindi na mgezaje Uwa muti wa mateko za muhe mushe Pasha urindi na mgezaje Pasha, uri, dinamke zane